Urabonye ya video? Urayibonye? Iyi si siyo ya niyo wambwiraga yadufotoye? Yego, dore ni Yadufirimye nako. Uragitsinze, uzi ko ari neza? Uretse nkwereke. Uragomba kubisiba byose. Hari ahandi hantu bijya, ntugire ngo ni aha honyine mu mafoto. Ese turebe. Ahubwo do hari indi hantu, sinzi, sinibuka ukuntu bahita, ngo iyo usibyemo aha ngaha bihita bijya ahandi. Yewe. Sha, biracyabuze pe. Mbabara ubibwire. Ni operasiyo ibana itoroshye. Wanguriye akantu nk'agasereburo ko ku maso. Mukomeze murebe iyi filime yagiyeho nabi, ariko turi kubikemura mu kanya, biraba bikemuye. Komeza urebe. Ubwo ntotezwa ngakubitwa, siniheba, siniheba, oya, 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 winsiga. Uretse, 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 uretse. Ah, mama Cyusa, karibu. Murakoze cyane. Muraho neza? Yego. Karibu. Asante. Mumeze mute? Turashima Imana. Kereka mwebwe. Natwe turi amahoro. Yeah. Musaza araho? Hari aho, ameze neza, turi aho, turashima Imana. Mama Isimba arahari? Ya, ntabwo aragaruka. Na n'ubu? Ntabwo araza. Ah. Ntabwo wicara se? Oya, niwe nashakaga. Ah, ku buryo wagenda. Oya, ni amahoro, nta kibazo. Nzagaruka yaje. Sawa, nta kundi, niba mwihuta reka twe kubabangamira. Nta kibazo, musigare amahoro. Sawa sawa, mugoroba mwiza namwe. Yego. Dusuhuze umusaza. Yego. Yeah. Ngo mwabahaye ngo amazu yo kuba, ubundi nibarane babastressa, ubundi banyishyura vibe zanjye. Ngaho reba, umuntu aba agihumeka bagahita binjira zimwe si mwana wanjye uriya kana. Noneho reba, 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 reba na za message Reba zose. Izi ni izi z'aba babandi natumye izo. Izi? Yego. Wayibonye ya nimero wambwiraga? Sinabikubwiye? Ya wa mutipe. Wa mugore ni Nta kintu atari afite, ariko turagikemuye. Aha, yari ariko ntabwo wabyizera mwana, mbabarira mbere yo guserebura hari ahandi hantu wahabonye? Yes. Iyo usibye mu nuza gutyo muri galerie, hari ahandi hantu ngo amafoto ajye. Okay, ahubwo uretse, uretse, watelefona nkabaza umuntu ubisobanuye. Oya, buretse, ariko ibi si ibintu byoroshye. Tekinoloji urumva ari ibintu bikanganye cyane ku buryo umuntu atabishaka ngo abibone. No ku ma email, bute se email ye urayizi ku buryo umuntu Simfite telefone, sibyo nabona, nzagenda bishaka. Aho uyijyane kuri mashini uyikore. Aha, wazibonye? Ngaho reba, si wari wazisibye? Urabona atari ngizi zitagarutse? Reba zose do. Iyi video mani ishobora. Ariko ugabonye gute we? Wowe uraseka. Fabi. Ubu noneho naryama ngasinzira, ubu noneho narya ibiryo bikagera ku nzoka. Aho, Imana Uvuze igejeje noneho umwana. kuryama, ndavuga iyi nsinzi wayisereburira muri chambre. Mbese. Hari ikibazo se? Ashe, mbabarira, mbonye nkize rumwe none utangiye kuzana urundi. Ay, si ikibazo, si nawe turi hano mu rugo. Mbabarira, wamenye hari ibiki? Ubwo uragira ngo oshe, mbabarira. Oya, Fabi. Waretse, mbabarira, aya. Ibi byishimo. Tugura akantu duserebure hano muri Akantu se ni ikibazo? Ntabwo mbabarira. Ntitwakangurira no muri chambre se? Sha, nyamara ibi bintu turi gukomeza kwijandikamo. Ibiki se? Rimwe, kabiri, gatatu. Na n'ubu ngubu uratinya iki se? Ni Nyirantambara. wari upapye mu kanya, ni wari Mbapishwa n'iki se? Ya, video. Ntabwo ngo nta operasiyo ngeyemo ngo inanire. Iyi telefone, aya mashusho ntabwo ari kuzancikana uriya mugore. Ntibibaho, ariko ndayabonye we, numva. Iyo ntakurabura se ntiwari kuzajya kumva ukumva ukajimuka? Icyo nkwemerera. Iyo ntakurabura ngo nkujye akara, mbabarira, ibintu byo kujya gusereburira mu cyumba, reka reka, genda uzane akantu akawayini tunywere hano. Reka dufatireho. Aya, wanambabarira. Ibintu bitanje intege se, tambihiriza ikirori. Mubihiriza si iki? Akubwo nk'ubwo ngubwo ko kagize umuntu wituza akinjira mu nzu nubwo turi Mu nzu, mu nzu harafunze. Sha, bano bakobwa ntabwo wowe uzi ibintu biri kubera mu Ahubwo rugo. Reka nongere ndudanangire neza. Wadanangira zadana hano hari abantu bavuga no muri plafond, umenya simbizi gusa. Wari uzi ko iriya videwo yafatwa? Ihangane, banadukomereza ibyishimo muri chambre, nibyo byamfasha. Mbese. Sebure, erega uri uwanjye wowe. Sibishije. Sylvie, ngiye kukubwira ariko ntuzamvemo umwana wanjye. Ikintu uhereye kare wanga kumbwira ngo batakumva, uriya muhungu atakumva, ni igiki? Ehehe, ahubwo tuvuge buhoro twongorerana, ntidusohore amajwi cyane. Ngere gutya njye mu rugo rw'abari abantu, nintunguka numve mbagwa gituma, ariko ntibambona, nsanga bari mu migambi mibi yo kwica Kampire. Yeje cyane rwose, ibintu byashyushye, bakomeye, bari mu mipango, barimo bapanga. Noneho ngira gutya nikinga inyuma y'ururabo rw'igiti, dore ko ruriya rugo rugira ibiti byinshi. Hari ikirabo nyine, nikinze gutya inyuma, maze ndabumva koko bacura imigambi, bacura imigambi, umwe yikubita hirya, undi yikubita hino, bagira gutya bapanga, bapanga. Bapangira kwica umuntu? Cyane. Niko noneho guhita ntelefona Kamiri, ndabwira Kamiri: "Wowe umbabarire, ibintu byose, amafoto ufite n'amajwi yose ufite, ntugire icyo ubikora, ahubwo ugende ubifate kopi aha tutazanabura na telefone." Wanamubwiye ko bamupangiye kumwica? Urumva nyine, nawe urabyumva nyine, bo bari bazi ko imigambi nyine bayigezeho, bamwishe byarangiye nyine, ibyo umuntu imigambi yabo bayigezeho. Muri make bakeneye, bategereje kumva inkuru ngo Ibyo bintu ukeneye byiki? Iyo nyine ngo ibyo bintu bakorera kopi? Ye, ni ugukusanya ibimenyetso. Ariko ubwo ndi umwana wowe, mba ngira ngo buri kantu kose k'akamenyetso tuzabe tugafite. Cyane. Ye, nyuma yaho rero nyine bamaze kugambana, ibintu byashyushye, ibintu noneho niko guhita nagize Imana cyo kora, Imana ishimwe yo mu ijoro kuko batambonye. Ntabwo wari ufite ahubwo ko bari gupangira Kampiri ibyo bintu, ubwo wowe bakugwa, wowe bari kuvamo. Bari kunkora iki se? Mu gihe ujya ubabarira, utangira ugendere kure y'uru rugo, batazagira ikintu bagutwara. Noneho nahise rero ninjira mu rugo rwabo, nsanga bishimye, badamaraye, bagize ya ku mutima nishane, nababonye ntimwambonye. Ye, ngayo nguko, ariko nyine ndagusabye. Ese mama? Ntabwo ujya ugira ubwoba bw'uriya muryango? Ntawe ubugira se? Noneho ibaze Cyusa. Cyusa akomeze wayo. gushingana. Ntabugira. Akavuga ngo arashaka gushaka uriya Felix Iribagiza, niba ari isimba. Imana yo mu ijuru izaturengere, Cyusa azashaka Iribagiza wa nyawe, iriya dayimoni ntizagere mu muryango wacu. Bariya bantu nta mutima bagira. Imana yabyemera. Habe na muto. Ibaze ariko gupanga kwica umuntu. Azi kwica we, kumena amaraso. Ngaho.